Turi kuri BK Arena niho hagiye gukora igitaramo cya The Ben, ni igitaramo amurikiramo album yise Plenty Love. Ni concert idasanzwe kuri we muri kariyeri. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Cyiza, tugiye kufatanya cyane tubanze twumve se muri make ni cyo umuntu yakitega muri concert. Cyiza, umeze neza? Meze neza byatari umwaka mushya, duherukana umwaka ushize wa 2024 ariko twinjiye mu mwaka mushyashya. Twinjiye mu mwaka mushya, twinjira no muri concert idasanzwe ya The Ben. Kurikije abantu bari hano, imbaga y'abantu bategereje kwinjira, ni concert wavuga ko abantu bakwiye kwitega miki? Abantu usanze zino turi saa mu masaa 9 ubwo aba baje mu masaa 8 gutyo saa 7 nibwo batangiye kuza imirongo n'ahanigera irenda kugera kuri gates, bari kugenda babibona mu mashusho n'ubundi bavuga ko ari ibintu byadanje kubona abantu nk'aba ngaba bahagera zino saa hakiri kare gutyo. Hakiri kare, ariko tuganira hari benshi muhanzi bagiye bavugwa, yatubwiye ko Riderman, yatubwiye ba Prisa n'abandi benshi mu bahanzi bakoranye indirimbo tuza kubitega cyangwa se tuza kubona muri taramo. Kuri wowe wabibonye gute kuba tarayisa agaragaza abahanzi bazamufasha muri concert? Wabyakire gute? Ni ibintu bisanzwe, ni byiza ku muhanzi nkuriya munini ko abantu babona surprise kugira ngo babe yarabitangaje ku mafishi? Ni challenge cyashya yazanye, nawe yarabivugiye ko ni challenge cyashya yazanye, ariko turi buze kureba ingaruka zayo noneho nyuma ku gitaramo turi ngo byaje bite. Ubundi abahanzi bajyaga bakurura abandi bantu, niyo abaje umuhanzi utazwe ariko waba ari bahanzi abanyarwanda bakagira ukuntu bakurura abantu babo. Ubu ngubu rero noneho ni The Ben wenyine tuzi, cyakora kinabo twagiye tubona amafoto bari muri harimo Batafgang, harimo Itori Nyamibwa, harimo Papa Cyangwe n'abandi. Diamond ariko nawe aritezwe nubwo turanye niba Otile Brown we yamaze kwajya already wari Kigali, ariko se turibaza ariko nyine ukibaza Diamond bakuranye indirimbo Why, umuntu yakibaza se we yaraza kuba ari Kigali ariko atubwiye ko ari surprise. Ushingiye ku myaka irenga 15 ishize rero yitegura no concert, ubu tuvugana none ko abantu bari hanze bategereje kwinjira, abantu barafite amatsiko yo kuvuga ngo se bizaba sold out imbere yuko biba, ariko amatiyumbi 5 n'amatiyumbi 10 yarashize. Sold out twayitega kuri no concert? Iyo sold out iragoye kubera ko iyi nare ndibuze kuba iri ifite igipande gifunze byibuze agomba kuboneka. Niba na sold out rero sold out y'abantu 600 byibuze na 500 gutyo cya 600 kubera ikire ku kivuga ari 600 ku kibirindwi ku cyumva ko atagiza ku 10 ku kitaba sold out. Nabikubwiye arena ni ibihande bine, igihande cya kane rero kirafunze kubera ko kirimo stage kibera bwitegura nicyo twakita backstage. So ikimbere ibihande bitatu byo biri bukoreshwa byonyine n'ama VIP yonyine, bivuze ko gusa nkurikije ukuntu amatike yaguze nk'amasuka 6,600 byamaze kugera bizaramo nk'abantu 500 kugira ngo 6,500 bigere. Kizo uyu mwaka Ben yashyize imbaraga cyane mu shanze ibihangano, abantu bati buriya bikizaanze kora ko ndariteze gushyira hanze album. Ubibona muri amurongo cyangwa no gusubiza abantu bamushinjaga ko yagize ubunebwe mu gushyira hanze ibihangano? Numwe mu banige batajya bagaragaza pressure ku buhanzi cyangwa se no ku bihangano, sibamya ko harimo impamvu imwe muri izo ngizo kubera ko yarakoze ahubwo agaruka mu murongo we yagombaga kubakoreramo, cyane ko nabwo iyo myaka yose reka tuyirengagize kubera ko ntabwo yabaga ari mu Rwanda, nta mwanya yabaga afite, ariko byibuze dufite umwanya mwinshi mu Rwanda na The Ben. Mu myaka nayo impamvu yabonye uburyo bwo gukora kuko yatanze amakorabo ku bana bakiri batoya, ku bandi bantu bagiye batandukanye, ariko cyane cyane yibanda ku Rwanda no mu bana bakiri batoya abashaka no gusupporting. Cyangwa nimba ujya wumva speech za The Ben asigaye yibanda ku bahanzi bato kubavuga, akanatanga n'icyizere cyo kuvuga ko imyaka iri imbere ejo hazaza ari heza cyane, ariko akibanda ku muhanzi umwe cyane cyane Shemi. Ubwo se ukora ko bafitanye isano umwanya family amugatu n'umwana nyaboneka bugeze hano. Hanyuma iyo urajya muri concert yiteye cyane guha imbaraga cyane cyane abahanzi bakiri bato, ni za mbaraga zo kuvuga uti ndi gukora muzika ariko ndimo nashaka yuko n'abakiri bato bazamuka. Wowe ubona gute muri ndorogamo kuba The Ben afasha abahanzi bakiri bato cyane? Ndabikunda The Ben yamaze kuba mariye, kandi abantu tubari mariye turabazi, iryo Tom Close ba Knowless bose iyo bageze kuri tayo yo kuba yo kuri iyo titre yo kuba mariye, hari ukuntu bashyira hasi ibikorwa by'umuziki. So mu myaka ari gukora nk'ibigwi kubera ko The Ben biragoye ko afite imyaka 5 mu muziki, biragoye ko afite imyaka 5 byibuze mu muziki. Mu myaka ari kubaka rero ibintu bizaba biri kumuherekeza muri iyo myaka, azaba ari gukora umuziki no ku buryo bwa ashaka yarindira imyaka 10 ya supportinga gusa. Mu myaka ari kubaka uburyo azabaho supportinga kurusha uko azaba ari gukora umuziki. Uri gusobanura gute noneho kuba iyi concert agiye kuyikora yitegura kwibaruka imfura, ni concert agiye gushyira hanze tuhita tubana na album ye twitege The Ben noneho udasanzwe utandukanye n'abantu bagiye bavuga. Ikindi hari abashyitsi twakwitega yiyunze na Coach Gael, yatubwiye yuko invitation yimuhaye, ubwo twakwitega ba Bruce, twakwitega abayobozi mu nzego nkuru z'igihugu. Urabisesengura gute? Hari amakuru mfite ya The Ben ya nijoro ubwo yaravuye muri BK Arena, yari buze kurepeta saa 11 gutyo saa 12 ariko z'igitondo za nimugoroba ejo ku munsi umwaka ushize ubwo umunsi wa nyuma, ariko ngo abantu yabanje guca ubwo niza Marriott bajya gukora akanama gato n'abandi bahanzi bakomeye mu Rwanda, ubwo harimo na Bruce Melody, niko niyo makuru angeraho. So mpamya ko ari umuntu rero wamaze guhana na Bruce Melody kabiri byibuze mu mwaka urangiye ubwabo muri convention muri dinner na His Excellence, ndetse n'ubwo bwabo bahuye bari kumwe na nyiri Afro Nation ni Smart.
mpamya ko ari umuntu noneho bari close cyane kubera ko bishobora kuza gutungurana tubonye Bruce Melody muri BK Arena cyaba ari ikintu kidasanzwe kuri Ben ariko nanone ni concert idasanzwe nkuko twabivuze va nyuma y'aka 15 ategereje concert twibutsa ko mu 2019 muri 2009 yateguye concert ye bwite bayimufungira ku munota wa nyuma ko wari wavutse ubu rero ahetse kubwira ati noneho igihugu cyari yubatse inzego ziriteguye natwe turiteguye navuga ko ari concert idasanzwe muri kariyeri yiwe album yitegura kwibaruka imfura tukabona album hanze tukayumva turi kuri BK Arena ariko nanone kuri Ben tukiri kutuntu kudushya abantu bari kuri ibinyarwanda ubuntu utari bugire kuri BK Arena nibo n'itike 20 ushatse wayigura kubera ko nimwe mu bantu bari buze kugaragaraho icyambere cyo umuco nyarwanda kudutungura na Pamela byanga bikunda ntago ari bubure kuri stage ngenda byiteguye ko Pamela ari butuza cyangwa ngo akaturirimbira ni Burundi baramusabye arasi ntago natwe tumusaba ngo yange kuza bivuze ko birashoboka cyane ko twaza kubona udushya twinshi kandi dutandukanye tuguranye hano muri BK Arena ni kintu ubona ko noneho cya danger abatera nkunga ba The Ben ku buryo bwo benshi cyane harimo nka score irimo yaramushyikiye cyane mu gutegura cyita cyangwa no gushyira mu bikorwa no gutanga bonane muri bugira iraza kuzaza no gutanga bonane nkuko wari bivuze ni concert tugiye kureba yashyize indirimbo True Love ifashishijemo madamu we Pamela nizera ko abantu bakitega byinshi cyane muri concert ndumva twasura keka nimba ari ikintu vuba kikasanzwe abantu bakitega cyane ariko nanone tubwira abantu ko mu masaha make ashize mbere ko The Ben aza gutaramira abantu yabanje kujya gusenga no gushima Imana narapfuka amahirima n'agakorasi n'uturimo twe ariko hari akantu numvise indirimbo za gospel nagazifite cyane mu mutwe nimba ari amazi muri stress yari meze cyane muri sekira ari yumva cyane kurusha ibintu byose urumva ko mbere yo kaza yabanje kwiragiza Imana bivuze ngo reka twitege concert nziza hanyuma umunota ku munota tuhende twabdetinga tukubwira ngo ese hari kuberamo iki concert yagenze gute umwanya no botabashije kuhagera turaza kwikira Nyarwanda bakwikire Nyarwanda TikTok Instagram ndetse na Twitter cyangwa se X ndumva updates zose zibubere hano hanze imbere backstage muri VIP urazikukira ku Nyarwanda reka tubashimire cyiza abakoze cyane batubwiye ko ari akanyenyeri 195 urwego ndabona byemeye mwaramutse Beatrice mwaramutse Mukama ese ko umuntu kandi akanyenyeri ninde ugiye kohereza amafaranga oya da nibereye muri system imibereho iyo se ikora iki kandi imibereho ni system ikubiyemo amakuru ajyanye n'imibereho y'abanyarwanda twese yifashishwa mu gukora igenamigambi rinoze kandi rishingiye ku bipimo nyabyo naho abaturage bayikenera gusaba serivisi zitandukanye nko kwishyura mituweli n'ibindi ariko Mukama ibyo umbwira ni ibiki ntidusanzwe twishyura mituweli tugendeye ku byiciro by'ubudehe ashwi da uzi ko uheruka inzira muki ibyiciro by'ubudehe ntibigishingirwaho mu gutanga serivisi iyo ari yo yose ahubwo hasigaye hifashishwa system imibereho ko numva ayo makuru ari mashya mu matwi yanjye ubwo uraho utarareba niba amakuru y'urugo rwanyu ari muri system imibereho koko yewe ntabyo ndareba pe ahubwo nyereka uko nabireba biroroshye simbona ufite telefoni kanda akanyenyeri 195 urwego ukurikiza amabwiriza icyakora telefoni y'ureba amakuru y'urugo abaruriwemo igomba kuba ibaruye ku ndangamuntu ye uzi ko natwe turimo di ariko se ko mbona bucura bwacu watarimo ndakumenye ejo ntiwaje mu nteko y'abaturage batubwiye ko iyo usanze urugo rwawe rutari muri system imibereho cyangwa usanze hari amakuru y'urugo rwawe akeneye gukosorwa ujya ku biro by'akagari utuyemo bakagufasha batubwiye kandi ko iyo nta muntu n'umwe mu rugo ufite telefoni ibaruye ku ndangamuntu ye nawe agana ibiro by'akagari bakamufasha yewe reka nyaruke hakiri kare bamfasha